Kuri uyu wa kabiri mu masaha y'ijoro nibwo hamenyekanye inkuru yuko umugabo akekwaho kwica umugore we ngamuteye icyuma mu mutima nyuma yo bagiye kubona bakabona umwotsi mwinshi urimo uracumba uva mu nzu babagamo ngo bityo abaturage bahurura ngo bagasanga uyu mudamu yamaze gupfa ngo n'umugabo nawe yagerageje kwiyahura ngo acana gaze ashaka kuyituritsa ngo arya n'ibinini bigera muri bitandatu byasumu yapanya ariko niyapfa biriki inzego z'umutekano ngo zigahita zihurura zikaze gatwara uyu mugabo kwa muganga ariko ngo umugore we yari yamaze gushiramo umwuka kare hano ukuntu byagenze ni umusore wishe umugore nyine babanaga yamuteye icyuma cyo mwibere ni icyuma kimwe kuko ashatse no gucana gaze ngo wenda bize kugaragara ko ari impanuka yabaye biranga ashaka no kunywa ibinini abantu ba gaze nibwo yanutse abantu bajya kora nyine byabaye kuko yari yamufuse sparagramo ngatavuze induru kuko yarafite imanga ye umukobwa nyine uwo mumama yarafite ngo umwana umwe wo mugore ariko nyine undi yarakira umusore babanaga nyine bari batarasezera mubana mu mari muturanye wari usanzwe ubazi gute mu buzima busanzwe Nsanzwe nyine mbabona gusa twari duturanye nta nubwo twamenyaga nyine ibibera iwabo gusa ariko kare mu gitondo nibwo nabonaga uyu musore uyu nguru bavuga ko yishe uyu mudamu twamubonye aciyeho kuko yazaga nyine kuvoma amazi kuri robine akongera agasubira ko yari kuri telefoni warayubitse umutwe avuga n'ibintu bidasobanutse ariko tukabasenga aravuga icyongereza aravuga ikinyarwanda aravuga ibibi tukayoberwa turabyora kuko twari tuzi nyine impamvu cyangwa se kuko tuzi ko nta kibazo cyari gihari ariko ubundi twari babanye neza nta kibazo twumvaga turaturanye ariko ntabwo twigeze twumva wenda hari imirwano habaye ariko nijoro umuriro wabuze buze tugira ngo urashize bagiye kuwushyiramo basanga byigutse niba ari uko byatangiye mu gitondo gusa yavugiraga kuri telefone avuga ngo ngo yarwanye n'umugore ngo yamukubise ngo nagiye kwiyahura ibyo rero kuri telefone ntabwo wabyubakaho cyangwa ngo umenye ngo bimeze gute ariko nawe mwari muzi ko umugore yari yamaze gupfa umugore ubwongo bwo kuva icyo gihe urebye kuva icyo gihe mu gitondo guhera mu gitondo nyine nk'uko twatangiye kumubona nka saa tatu saa yine ubwo yari yarangije gupfa kuko mu kanya muganga uje kureba niwe uvuze ngo yapfuye nka saa tatu za mu gitondo ariko umuhungu yari yiriwe nyine yihugenza agenda ari ku matelefone hari n'abo yabwiye ngo ahamagaye nyina aramubwira ngo ntazongera kumubona kuko ngo hari ahantu agiye kujya ngo atazongera kumubona rero ni ibintu byavugwaga ariko ntabwo twatuzi ibintu cyabaye iby'urupfu rwe se ujya kubyumva wowe wabyumvise sangahe ryari bigenze gute mu kanya nari ngiye ku kazi kuri saro hano hirya umwana wanjye w'umuhungu nawe aje arambwira ngo mama ngo ngwino ngo tanga nimero ngo uzanyire ibyondo ngo cyangwa nimero za muzehe wundi nyine umureberera ibyondo byiwe cyangwa dutuye mbese kubera iki ngo hari amakuru mabi ngo yabaye iwacu ntayahe arambwira ngo hari umuntu ngo bashaka kwiyahura hari umuntu wandi gukora rero ndamubwira ati rero abo bantu uretse ndaje ndanyuze umukiriya ndaje mu rugo mu kanya nibwo mpageze usanga hari umusore nyine duturanye arimo guhamagara polisi ahamagara na ribu ndamubaze byagenze gute aravata wa musore nyine duturanye babanaga n'umugore we ngo yamwishe mbese mwabimenye gute mwabibonye gute aravuga ngo babonye imyotsi iri gusohoka mu madirishya babona nyine mbese bagira ngo ni gaze nyine igiye guturika ariko mbere yaho yari yazanye ngo isahane hari abakozi nyine bacu mu gipangu barababwira ngo mumpe ibyo kurya ngo ngiye kurya bwa nyuma ariko isahane ngo yari iriho sumu yapfanye hariho umuti w'imbeba kwinukiriza barawuzi kunuka barabizi ko nyine bisa n'umukara baramuhereza bari abana ntabwo yabazi ibyo ari byo baramuhereza aragenda akimara kugenda arongera akinga ku gapangu ko hanze ashinga n'umuryango hanze yinjira mu nzu noneho kugira ngo babimenye babonye nyine umwotsi wa gaze yamaze kurya ibyo byo kurya birimo sumu yapfanya ahita nyine afata gaze arayicanira amashyiga manini azengurutseho amakuvurori ku mpande nyine zayo bitangira nyine gushya gucumba imyotsi imwe birashya bikajya bimanuka nyine atapi yo hasi nyine imbere yo kugira nayo irashya
nyine babona nyine imyotsi yasaka imaze gusakara nibwo base babona nyine hari kibazo cyabaye baragenda bakomanga ku gapango k'inyuma bumva harakinze barakica bica n'urugi imbere binjiye nyine basanga imyotsi yazibiranyije bakoze ku mukobwa bumva arakonje nka hano nyine mu ijosi bumva arakonje bumva nyine yapfuye ariko umusore nyine bakabona arimo aranyibyanyiza umutwe ubwo polisi yahise iza izanye na ambulance muganga niwe wavuze ngo umukobwa apfuye karenga mu gitondo hanyuma se bari bafitanye umwana hari abana babiri kubera ko uwo mukobwa wapfuye n'umudamu nako yari afite impanga ye iyo mpanga rero yari ifite umwana n'iyo mpanga yindi ifite umwana uwo mwana rero yahabaga yagiye ku ishuri mu gitondo kuko yigaga hano ruguru kuri Green Country yanatashye nka saa kumi arakomanga banga kumukingurira akomanga buri umukingurira ahita azamuka nyine hari umuvandimwe utuye hano ruguru yahise yigiraho aragenda murakoze cyane yumvishe guhera mu kanya mu masaha 12 byagenze gute wabyumvise gute wahageze bisanga bimeze umugore we dusobanurire nyine wabimenye gute wahageze gute wamugisha abantu bari kuvuza induru ko umugore umugabo yishe umugore akaba yari yanamusizeho ibintu by'amasikoci ku munwa ariko umugabo nawe yagerageje kwiyahura nawe ntiyapfa yari ibintu byasume yapfanye ariko ntabwo yari yapfa bamutwaye ameze gute rero bamutwaye ari intere bamujyanye muri ambulance uwo murambo se wanyakwigendera wo uracyari hano bawutwaye bimeze biri umurambo wari ugihari bari gukora iperereza kugeza izi saha abo bantu rusanzwe ubazi se cyangwa nawe uhageze none nari nsanzwe mbazi ngo wari usanzwe ubazi ute rero wari urugo rusanzwe nyine rubamo amakimbirane yari umugore n'umugabo cyangwa yari umugore n'umugabo bari bamaze igihe kingana gute aha ngaha bari bamaze nk'imyaka ibiri ntawe rero ubu byakiriye gute nk'umuturanyi wabo umuturage utuye muri kano gace nene ni ukugerageza ba mudugudu na ba mutwara sibo bajya bamenya amakuru y'ingo zifite amakimbirane bakajya bagerageza kuba ari abatandukana bakabatandukanya icyo cyaha kitari cyaba cyo kuba umwe yavuca undi ubuzima ariko kuri izi saha bwo umuntu tayari yamaze kwitaba imana byarangiye umumama yamaze kwitaba imana rwose burundu cyane mu kanya nibwo umusaza ucunga icyo gipangu aje arambwira ati mpa amayinite wa mugabo n'umugore bicanye turabona se bicanye bya nyabyo ngo nyine ngo ni imirambo n'ibiri ngiyeyo abantu bataraza ndagenda ndinjira mu cyumba ndamurika na telefone nsanga umugore nyine araryamye n'umugabo amuryamye iruhande ariko bavugaga ngo bose bapfuye naramuritse na telefone harimo tuba turi kumwe n'abandi bantu b'abagabo binjiye mbona umugabo arazunguza umutwe ndabwiye ati umugabo we ni muzima ariko umugore bari bamuteye icyuma hano ku ibere noneho banazanye ibipfuko arapfuka ije gaze yari yahiye yahise acana na gaze amaze gucana gaze rero ingo yaka umukozi wo hanze ibiryo arambwira ngo namuhe ibiryo bwa nyuma umukozi amuhaye ibiryo mu idirishya arabirya amusubije isahani umukozi asanga hariho ibinini by'imbeba umukozi rero niko kubwira abantu noneho na gaze yari yatangiye kunuka ubwo ni uko nguko nyine byagenze abantu nuko bahoroye yumvise bavuga ngo ukire rero yumvise bavuga ngo umugabo yishe umugore nawe ashaka kwiyahura we baje bamujyanye nibwo bakimujyanye ngo byumvise isangahe wumvise bavuga ko izo nkuru bazivuga ngo babyumvise bavuga ko ari isangahe byawe aka kanya amageze ngo mu kanya asa moya zuzuye nibwo bavugaga ko umuntu yitabye nibwo hamenyekanye ayo makuru rero nibwo njye nanyariye cyane na gusa naje abantu baranga buzuye cyane ubusanzwe se umuntu wapfuye wari umuzi wari usanzwe umuzi mu rusange wari utuye inangaha se bakomeza bavuga ko uru rugo rwari rusanzwe ngo ruba mu makimbirane ngo cyane ko no mu minsi yashize ngo uyu mugabo n'ubundi ngo yashatse gutera icupa uyu mugore ngo ariko ngo bakabakiza ngo bityo kuba ibi bibaye ngo ntabwo bibatunguye ariko ikibabaje ngo ni uko bibaye ubuyobozi burebera kandi ngo iki kibazo ngo bari bakiza wari urugo rusanzwe nyine rubamo amakimbirane yari yanamusizeho ibintu by'amasikoci ku munwa ariko umugabo nawe yagerageje kwiyahura nawe ntiyapfa yari ibintu byasume yapfanye ariko ntabwo yari yapfa bamutwaye ari intere bamujyanye muri ambulance umurambo wari ugihari bari gukora iperereza nk'uko mbazi batuye hano bahaje vuba mu minsi ishize rero hari nimugoroba
barwanira hariya mu muhanda ubwo bamaze kurwana rero abantu bamwe batwara umugabo bamujyana hariya ashaka kumukubita icupa bwo haruko yarasanze mu rugo bitameze neza uyu muryango warutuye mu murenge wa Gatenga akagari ka Karambo umudugudu wa Mahoro uyu mubyeyi yitabye Imana asize umwana umwe gusa ubwo BTN TV yahavaga mu masaha y'umugoroba inzego z'umutekano zo zari zikomeje akazi kazo abaturage bo basaba ubuyobozi kuba bwazajya bumva amakimbirane ari hagati mu ngo ngo kuko nibitagenda gutya ngo abantu bazajya bakomeza kugenda bicana kandi gukumira izimpfu zitaraba ngo birashoboka Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali